Gusenga ntibabivuga, barabikora. Dufite abarimu beza bigisha gusenga, ariko kimwe mu bintu bituma ntakunda umupira cyane, nanga iyo abafana bariho baracira imanza abakinnyi, kandi nubwo avuga amagambo menshi, wamumanura mu kibuga, ibyo avuga sinzi niba yabikora. Kimwe mu bintu bituma abantu b'isi badakunda abarokore ni uko tuzi kuvuga ibidasa n'ubuzima bwacu, tuzi kuvuga ibyo tudakora. Gusenga ntibabivuga, gusenga barabikora. Gusenga, dukwiye kuba abanyamasengesho, tugasenga. Gusenga ntibabivuga, gusenga barabikora. Hari abanyamatorero bazi kuvuga amagambo meza cyane ku gusenga, bakatubwira amahame meza mu gusenga, ariko uburyo bwiza bwo gusenga ni ugusenga. Uburyo bwiza bwo gusenga ni ugusenga. Ntabwo dukwiye guhinduka abafana bacira imanza abakinnyi, kandi uwatumanura mu kibuga byatugora gukina. Hanyuma gusenga ni itegeko. Ntabwo nize amategeko, ariko iyo umuntu akoze itegeko, ashyiraho n'igihano kizahana uwishe itegeko. Ahantu hose muzasoma muri Bibiliya havuga gusenga, bakoresheje impératif: musenge mutajya mu mosha, musenge ubudasiba, musenge, musenge. Bakoresheje itegeko. Gusenga ni ukubaha itegeko ry'Imana. Ahantu hose Bibiliya ivuga ku gusenga, uzasanga ari itegeko bakoresheje. Hanyuma niba ari itegeko, turabikora? Dushobora kuba dusengera mu rusengero, ariko tudasengesha umwuka iteka kandi mu buryo bwose bwo gusenga. Nubwo 40 izasoza, buri mutima ukwiye guhinduka igicaniro, buri mutima wose ukwiye guhinduka inzu. Yesu yaravuze ngo: "Umuntu nankunda, nzaza ngewe na Data n'Umwuka We tube muri uwo muntu." Dukwiye kujya dukora iteraniro na Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Gusenga ni itegeko, dukwiye kubaho ubuzima busenga. Hanyuma mu bintu byose Satani yanga ku isi, yanga gusenga. Guterana Satani ntabigwanya cyane, no kuririmba ashobora kuba atabigwanya cyane, yewe no kubwiriza ashobora kuba atabigwanya cyane, ariko ikintu Satani yanga ni umuntu yapfukamye asenga, uba umubangamiye. Aba azi ibiri buve mu gusenga, akabigwanya hakiri kare. Dukeneye urubyiruko rusenga, dukeneye abapapa n'abamama basenga, dukwiriye kugira abanyamasengesho. Urusengero rusengerwamo, urusengero rufite abanyamasengesho, iyo winjiyemo urumva ko hari ukubaho kw'Imana. Inzu y'abanyamasengesho, hari igihe usura umuntu ukibaza ko ari bene data, inzu bayinyweramo inzoga, habaye iki? Ukumva nta Mana iba muri iyo nzu, kuko ba nyirayo batari abanyamasengesho. Nubwo 40 izasoza, ikwiye kuzasiga twize gusenga cyangwa se turi abanyamasengesho. Hanyuma nashaka mbabwire inyungu 10 ziva mu gusenga. Ibyifuzo bine ndaza kubisorezaho, turaza kubiganiraho nsoza, turacyafite umwanya munini. Ndashaka kuvuga inyungu 10 ziva mu gusenga, nizo natekereje. Nawe ushobora kuzigira 20 cyangwa ukazigira 40, bitewe n'uburyo usengamo. Gusenga ni nko guhumeka. Iyo niyo nyungu ya mbere. Iyo umuntu ahumeka, asohora umwuka mubi, akinjiza umwiza. Iyo dusenga, dusohora ibigoye imitima yacu, tukakira ihumure ry'Imana. Gusenga ni nko guhumeka. Hanyuma akantu nagira ngo mbabaze dutekerezeho: umuntu yahagarika guhumeka akabaho? Kimwe mu bintu bihenda kwa muganga ni umuntu uhumekeshwa n'imashini, nibyo bintu bihenda ku isi. Gusenga ni nko guhumeka. Iyo umuntu ahumeka, asohora umwuka mubi, akinjiza umwiza. Dukwiye guhora dusenga. Icya kabiri, gusenga ni thérapie, bivura agahinda gakabije. Inkuru yasohotse ku gihe.com, ndatekereza ko abenshi bayibonye. Bari kuvuga ku bantu bari mu bitaro, Baravuze ngo ibitaro, yari ripoti y'ibitaro by'i Ndera, baravuze ngo ku munsi bakira abantu 100 bahuye n'ikibazo cyo mu mutwe. Abantu benshi babana n'agahinda gakabije. Mu bantu 10 bagenda mu muhanda, abarenze babiri baba bafite agahinda gakabije. Nta murokore wari ukwiye guheranwa n'agahinda gakabije, kuko gusenga ni thérapie. Gusenga biraruhura. Gusenga, iyo tubwiye Data, imitima iraruhuka, tugirirwa neza n'Imana. Gusenga ni ubuvuzi bwiza. Abascientifiques bavuga ko iyo umuntu afite agahinda gakabije, akwiye kuba afite umucounselor, afite umuntu ari bubwire akaruhuka. Kandi Imana ishimwe ko nabo Imana yabashyizeho, tukabona abantu tubwira tukaruhuka. Ariko ni byiza cyane iyo ubwiye Yesu, ntazakuvamo, ntazakumvira ubusa. Yesu uramubwira, nta kuzinukwa. Niba ugarutse kumubwira intege nke zawe, nta kubwira ngo niko uhora, nta gucira urubanza. Ni byiza ko twiga kumubwira. Nta murokore yari akwiye kugira agahinda gakabije, kuko Yesu akiza ihahamuka, akiza agahinda gakabije. Kandi ndabizi ko dufite ibibazo bitandukanye, dukwiye kwiga kubibwira Yesu. Icya gatatu, gusenga bikwiye guhinduka ubuzima nk'uko ifi iba mu mazi. Ahantu heza ifi yiyumva neza kuruta ahandi hose ni mu mazi, kandi iyo ivuye mu mazi iba ipfuye. Gusenga bikwiye kuba ubuzima nk'uko ifi iba mu mazi, ukajya wiyumva neza iyo usenga. Bikwiye guhinduka ubuzima tubaho. Icya kane, niyo nzira yonyine izana ubusabane bwacu n'Imana. Hari amagambo atatu mu Gifaransa bavuga amour, bakavuga amitié na intimité. Hari urukundo, ubushuti n'ubushuti magara. Gusenga bizana ubusabane n'usenga. Torero, iyo ngeze aha akenshi birambabaza. Kubera iki? Abantu twakomotseho bubatse ubusabane bwabo n'Imana. Wari uzi ko ushobora gukundana n'umugore wawe mutari inshuti? Wari uzi ko ushobora gukundana n'umugabo wawe mutari inshuti, yagutwaye kuko agukunda, birumvikana? Wari uzi ko ushobora gukundana n'abana bawe mutari inshuti, n'abana bawe bafite abandi bagisha inama? Twese Imana iradukunda, ntawe yanga, ariko abantu bari inshuti n'Imana ntabwo ari benshi. Yesu yagiraga abigishwa 20,000 baje gushaka imigati n'ibitangaza, akagiramwo 70 yahamagaye baramukurikira. Muri 70 akagiramwo 12 basize byose. Muri 12 akagiramwo batatu b'inshuti ze magara yitabaza byakomeye. Muri batatu akagiramwo umwe aba mu gituza cye. Hari abantu bubatse ubusabane n'Imana. Abantu twakomotseho, natekereje Henoki yubatse ubusabane n'Imana, agendana n'Imana imyaka 300. Imana irangije ikora irenga, ayobora, imutwara mu ijoro adapfuye. Mu gihe twebwe twizerera ibirayi byo mu Ruhengeri n'inzu yo kubamwo n'imodoka, ugahita wumva wakomeye. Hari abantu bubatse ubusabane n'Imana, Imana imujyana mu ijoro adapfuye, kandi Imana yaravuze ngo ubwo umuntu akoze icyaha gupfa ko azapfa. Enoki ari mu ijuru yambaye umubiri kuko yubatse ubusabane. Enoki Imana yamuhishuriye ibintu bisigaje imyaka 120 bikaba, abaza inkuge kubera ubusabane. Aburahamu, Imana yaravuze ngo narimbura nte Sodomu ntabwiye inshuti yanjye magara Aburahamu? Mose, mu gihe cya Mose, abantu bigeze barakaza Imana, iravuga ati ngiye kubica, wenza guhindura ishanga rikomeye. Aravuga atoya, urabizi ko turi inshuti, ndashaka gutanga igitekerezo. Nubica, Abanyegiputa bazaguseka, bazavuga ko stock y'ibiryo yagushiranye, ubuze icyo bagaburira urabica, nta cyubahiro cyawe kirimo. Imana iravuga ngo ndabiretse. Nta migambi ya Satani dukwiye kuvuguruza, cyangwa se n'iby'Imana yavuze, ibyo yavuze tubizi ko ari ukuri. Ezekiya yagiye, Imana yaramutumye, iramubwira ngo ejo witegure, ugiye kuzapfa. Aravuga atoya, urabizi ko turi inshuti, reka tubanze tubiganireho. Ntabwo wibuka imirimo myiza nakoze? Abarokore hari n'igihe Imana ivuga ikintu, ikavuga ikigambiriye wenda kitari cyiza, hakugira ngo. Tujye gusenga, tuganire nayo mu bushuti bwayo. Muribuka ko Aburahamu imubwiye ko irimbura Sodomu, yahise ayibwira ati: "Ndabyumva, ariko nusangayo 50." Aramanuka agera ku 10 kubera ubusabane Aburahamu yagirana n'Imana. Iyo ayibwira ati: "Nuburayo n'umwe, kubw'imbabazi zawe nyinshi ugira uzaharimbura," yari kuvuga ngo: "Hoya, ntabwo naharimbura." Dukwiye kubaka ubusabane. Yosuwa yahagaritse umuzenguruko w'isi kubera ubusabane. Gusenga niyo nzira izana ubusabane bwacu n'Imana. Hajya twebwe twizerera iki? Amasengesho dusenga agaruka kuki? Nayadukiriza igihugu, nayakiza Afurika, nayakiza byibuze umuryango washatsemo cyangwa washatswemo. Ubusabane ugirana n'Imana bungana bute? Mwari muzi ko iyo wasabanye n'Imana neza, uba uritabaza ku gitereko cyayo, uba uri umunyu w'isi, uba uri umudugudu utabasha gutwikirwa, uba ufite agaciro gakomeye mu bwami bw'Imana? Ubusabane bwacu n'Imana bungana bute? Iyo dusenga 40, tuba twizerera iki? Ni iki turi gusaba Imana? Byibuze ni izihe mpinduka twazana mu gace turimo? Imana ifite inyota y'abantu bubaka ubusabane nayo. Mu ndebere nk'umugabo, uramutse ufite nk'umugabo akajya azana umufuka w'umuceri agashyiraho, akazana imyenda agashyiraho, akazana ibintu byose akabirundaho, ariko ataguha akanya ngo muganire, uwo muceri wagira agaciro? Igifite agaciro ni ubusabane ugirana n'uwo mubana. Dukwiye kubaka ubusabane. Gusenga niyo nzira izana ubusabane bwacu n'Imana. Hanyuma ubundi buryo gusenga, tugeze ku cya gatanu muri ya migisha 10, cyangwa se nababwiye inyungu 10 ziva mu gusenga. Gusenga ni inzira itugezaho imigisha, ni inzira Imana ikoresha mu kutugezaho imigisha. Umugisha wa mbere ni uw'agakiza, ndatekereza ko abenshi hano twawuhawe, ariko n'indi migisha yose izava kuko watonye ku Mana. Isirayeli ibi bintu irabizi. Nubwo bafite ingabo zikomeye, nubwo ari abahanga mu bintu byinshi ku isi, bagira abanyamasengesho basenga bakabihemberwa, bagira abanyamasengesho basenga ku manywa na nijoro. Nagiye mbona ibyumba byabo byinshi, babaho basenga gusa, nta kindi bakora. Umuyahudi yaratubwiye ngo iri ni ryo banga ribeshejeho Isirayeli, niryo rituma tuba aba mbere mu bintu byose. Igihe tuzubaka igicaniro cyo gusenga, tuzagaba amashami mu bintu byinshi, kuko dusabana n'Imana mu gusenga. Gusenga niyo nzira ituma Isirayeli ihabwa umugisha mu bice byose. Hanyuma ikindi, gusenga nibwo buryo buhanitse bwo kurwana intambara, nibwo buryo buhanitse bwo kurwana intambara. Senakeribu yigeze gutuma kuri Hezekiya, aramubwira ati: "Nzagutera, hanyuma igihugu cyawe ndakigarurire nk'uko nabigenje ibindi bihugu." Barangije baraza bakora ikosa, bavuga mu rurimi abaturage bose bumva. Baramubwira ati: "Ariko mwari mukwiye byibuze kuvuga mu rurimi rw'iwanyu, twebwe turagumba, ariko abaturage mukareka kuba duteza." Baravuga ati: "Oya, ingabo zacu bwinshi zifite, ziramutse zishatse no kuyora umukungugu, buri wese ntiyabona uwuzuye urushi. Bakandagiye mu mazi yanyu, amazi yanyu, imigezi yakama." Ezekiya abyumvishe ahita amenya ko uburyo buhanitse bwo kurwana intambara ari ukujya gusenga. Wahita arazamuka aheraho Imana, arapfukama. Agipfukama, umuhanuzi araza aravuga ngo: "Ntabwo azagera hano, uyu mwami ntazagera muri iki gihugu, nta nubwo azaharasa umwambi. Nonaha mpinduye ibintu." Gusenga guhindura ibintu, mwabarokore mwe. Yahise Imana ngo yahise ihindura umutima we, ngo arataha. Ageze iwe, abahungu be bamwicisha inkota. Umumarayika umwe anyura mu ngabo ze aho ziri mu butayu, hapfa ingabo 280,000. Ntabwo uwo mumarayika ntabwo yagwaye, yarahanyuze gusa. Nahoze ntekereza Yesu ari Getsemani, yaravuze ngo: "Iyo nshaka abangwanirira, ngo nari guhamagara legiyoni 12." Niba marayika umwe unyura ahantu hagapfa ingabo 280,000, iyo haza legiyoni 12, isi yari kubahora? Uburyo buhanitse bwo kurwana intambara ni ugusenga. Hajya uzigwanisha kuvuga, uzigwanisha kwisobanura, uzigwanisha kwanduranya, uzigwanisha kuburana. Ni byiza ibyo byose. Ibyo mvuze byose ntabwo ari byiza. Kujya mu rukiko byo ni byiza igihe warenganye, ariko ujye ugerageza urebe ko uburyo bwa mbere wakoresheje ari uburyo bwizewe. Ubanze gusenga, byibuze umurikire Imana ikibazo ufite. Uburyo buhanitse bwo kurwana intambara ni ugusenga. Hanyuma ikindi, muribuka ko Esiteri yahuye n'ikibazo cya jenoside yari igiye gukorerwa Abayahudi mu bihugu 120. Amenya ko iyo ntambara uburyo gusa bwiza yayigwanamo ari ukujya gusenga. Asenga iminsi 3, arangije araza, ajya kureba umwami. Umwami amutunga inkoni. Uzi igisubizo cyavuyemo cyiza? Imana yahise ihindura umwami, igirira neza Moridekayi, iramuzamura, Abayuda baratabawe. Kugeza uyu munsi hashize imyaka 3000, Isirayeli iracizihiza umunsi mukuru wa Esiteri, bibuka ko yakijije Abayahudi bari bagiye gupfa. Gusenga kwawe gushobora kuzana impinduka mu binyejana byinshi bizakurikirana. Gusenga nibwo buryo bwiza buhanitse bwo kurwana intambara. Hanyuma ikindi, gusenga bisiga umurage cyangwa bitegura indi génération izagukurikiraho kugera ku bisekuru byinshi. Yesu asengera abigishwa muri Yohana 17, yaravuze ngo: "Sinsengeye aba gusa, sengeye n'abazakurikiraho, abazizera ku bwabo." Isengesho ry'umukiranutsi riba riri valable imyaka irenze 300, rigikora nk'aho risenzwe ako kanya. Ku munyamasengesho ubikora, utabivuga gusa, usenga, isengesho riba rifite agaciro karenze imyaka 300. Nibyo Paul yasenze riracakora, nayo Yesu yasenze kiriya gihe aracakora, uyizereramo agakora nkaso. Kera gusengera mu misozi bikemewe, nagiye gusengera ahantu, mpahurira n'umuntu mu bantu bategereje urubyaro, utarabona urubyaro, amaze imyaka nka 16 cyangwa n'8, sinibuka, n'ubu ntaramubona umwana. Arasenga gira isoni, yaravuze ngo: "Mana, nsengeye ibisekuru bitanu bizankomokaho, ntihazabemo umurozi, ntihazabemo umutinganyi, ntagire uzapfa yiyahuye, ntagire n'uzatwita ikinyendaro." Ndamureba, ndibaza: ndakijijwe, sinkijijwe? Ngewe mfite dive na Dani, sindasengera abagore babo, sindasengera abuzukuru. Undi we yizereye imyaka 500 kandi ntarabona umwana. Ntabwo twabuze ibyo dusengera, nuko tutazi gusenga. Gusenga bitegura génération izakurikira. Ugasenga ukumva waramagisimije gusengera abazagukomokaho n'abuzukuru n'abuzukuruza, ukababikiriza mu ijuru amasengesho. Yewe, n'igihe uzumva udashaka gusenga, nabwo uzasenge. Imana izayagutabaza ikindi gihe, wenda uri mu ntege nke, cyangwa izayatabaza abawe. Gusenga bitegura umurage, bitanga umurage. Hanyuma ikindi, gusenga bishobora gukura abantu mu bunyage. Daniyeli yasenze afite imyaka, kuva afite, nako yabitangiye ari umwana, ariko ahantu Bibiliya igaragaza gusenga yari afite imyaka 16, nicyo gihe bagiye i Babuloni. Yarasenze imyaka 70, asenga ku manywa na nijoro, kugeza igihe yasomye mu bitabo amenya ko igihe cyo kuva mu bunyage cyageze. Hari abantu babiri bahishuriwe ibintu bikomeye, ni Daniyeli na Yohana yanditse Ibyahishuwe. Bose babikomora mu gusenga. Hajya imyaka tumaze dusenga, dufite irihe hishurirwa? Imyaka tumaze dusenga, ni ikihe kintu cyavuye muri uko gusenga twavuga cyakura abantu mu bunyage? Mvuze ubunyage ubu ntabwo mwabwumva, ariko ngewe ndabizi ko ubunyage buhari. Iyo urebye ibigo ngororamuco dufite byuzuyemo abasore bacu bishwe n'urumogi, uhita umenya niba ko turi mu bunyage. Iyo urebye umuvuduko w'isenyuka ry'ingo, uhita ubona ubunyage turimo. Iyo urebye ubusinzi abantu bafite, mwabonye ripoti ya Bralirwa mu mezi 3 abanza, hari twari muri guma mu rugo ya kabiri ngira ngo cyangwa ya gatatu, utubare twari dufunze, ariko Bralirwa yarungutse ku kigero giteye ubwoba. Ukibaza ko utubare dufunze zanywewe n'abandi, zanywereweho. Ikindi, mu Rwanda ko abantu barenze 80% basenga, zanywewe nande? Ntabwo tureba ikibazo dufite. Iyo urebye abakobwa batwara inda zitanyijwe uko bangana, iyo mibare ukuntu iteye ubwoba, ntabwo tubona ubunyage dufite. Ni bande bazakemura ibyo bibazo? Ni abera bapfukamye, ni abantu bashobora gusengana umwete, bagasenga ubudasiba, nibo bazakemura ibyo bibazo. Ubutinganyi buriho buriyongera ku kigero giteye ubwoba, ntacyo bitubwiye. Turasaba Imana ibirayi n'inzu yo kubamo, ariko nta n'uwaturenganya. Twakuriye muri individualisme ya yindi, iwanyu mufite utuyenzi twanyu n'agasekuro kanyu n'imyugariro yanyu n'akunyu kanyu. Ibyo bintu bituma umutima utaguka ngo ugire umutima ukwirwamo abandi. Niyo usenze, usenga ibigaruka kuri wowe. Nahoze ntekereza kare, Dawidi ku myaka 16 ajya kurwana na Goriyati yaravuze ngo: "Uyu munsi ngiye kuguca umutwe, isi yose iramenya ko Uwiteka adakirisha amaboko, ahubwo akirisha imbaraga zayo." Dawidi ku myaka 16 yari afite umutima wagutse ukwigwa mu isi yose, yashaka ko Imana imenyekana ku isi yose. Wowe ufite imyaka irenze 16, Imana ntiramenyekana n'aho washatse cyangwa aho washatswe, ntiramenyekana aho ucururiza, ntiramenyekana mu kazi ukora, yewe n'umukozi wo mu gikoni wawe ntaramenya Imana ku bwawe. Dukwiye gusenga tukagira imitima yagutse ikwigwamo abandi. Nibyo bizakura abantu bari mu bunyage bakava mu byaha. Abantu bari mu bunyage bw'ibyaha. Bijya bintangaza, mushumba, iyo umuntu amaze umwaka mu rusengero atarazana undi kuri Yesu, ukiyongeza uwa kabiri, uwa gatatu, uterana ugataha. Niba warageze hano Yesu akakuruhura, kuko utavuga inkuru nziza abandi bakaruhuka? Nta nubwo bisaba ngo ube uri umuvugabutumwa nka mushumba wanyu. Hoya, koresha status yawe ubwirize abantu ko Yesu abakunda. Byibuze ubabwira ko hano hari amasengesho. Byibuze hari igihe ureba ibintu abantu bapostinga, ukabareba ukabona ntibazi icyo baremewe. Gusenga bituma abantu bari mu bunyage bava mu bunyage. Hanyuma gusenga, tugeze ku cya cyenda, gusenga bikura abantu bibohora imbohe. Herode yishe Yakobo, ngo abonye ko binejeje Abayuda yiyongeza Petero. Ntiyamenya ko ari abanyamasengesho, ngo bahita bajya mu cyumba barapfukama, ngo barasenga, ngo aho basengeye haranyeganyega. Hanyeganyeze, marayika amanuka muri gereza aramubwira ngo: "Pete, ambara imyenda yawe unkurikire, abera babyanze, ntabwo uri bupfe." Ngo aramukurikira, ngo barenga urugi rwa mbere n'urwa kabiri, barakomeza. Ngo Petero ngo atekereza ngo ni ibyo arimo kurota, amusiga ku gasozi marayika. Ngo imbeho imukubise asa nk'uvuye mu bitotsi, aravuga: "Turabizi, Imana yantabaye, Imana inkijije amaboko ya Herode, n'Abayuda bari bazi ko ejo bazaseka ntibagisetse, Imana yanjye n'umutabazi." Ahita ajya kureba aho abera basengeye. Gusenga niko konyine kubohora imbohe. Dusenze hari ibintu twakwanga Imana ikabyanga. Itorero ryahawe ubutware, ryahawe ubushobozi. Yesu yabwiye Petero ngo: "Icyo muzakingirana mu isi, no mu ijuru bazagikingirana, n'icyo muzakingurira nacyo bazagikingurira." Gusenga ushobora kubohora imbohe. Ntabwo navuga imbohe mu buryo butandukanye, abantu benshi babaye imbohe z'ibintu bitandukanye. Herode yatumazeho abantu, ndavuga Herode Satani atwara abantu mu byaha. Dukwiriye abanyamasengesho babasha kubohora imbohe. Hanyuma ikindi, gusenga bizana igikundiro. Gusenga bizana igikundiro. Nehemiya yumvisha amakuru mabi ko iwabo hasenyutse, n'uruzitiro rwasenyutse, n'ibituro bya sekuruza bikaba nabyo barabisenye. Mwibuke ko kuri Isirayeli uruzitiro rusobanuye umutekano, rusobanuye agaciro, rusobanuye imbaraga, rusobanuye ibintu byinshi kuri bo. Abyumvishe ngo arababara, kandi yari afite akazi keza, akazi keza cyane, yari hafi y'umwami. Asenze umwami ngo aramureba, aramubwira ngo: "Ndabona ubabaye, kandi kubabara kwawe si uburwayi, mbwira icyabaye." Ubundi byari automatiquement yagomba guhita apfa. Ngo yanga kubwira umwami ikimubabaje, ngo ajya gufata igihe cyo gusenga. Asenze, Imana imuha igikundiro imbere y'umwami. Igihe yabwiye umwami ikimubabaje, umwami yamusinyiye congé, amuha urupapuro laissez-passer, amuha n'urupapuro azereka abayobozi b'ibiti iwabo ishyamba, abayobozi ba leta b'icyo gihe bari bahari, bazamuha ibiti azakoresha byose kugeza inyubako irangiye. Gusenga bizana igikundiro. Ubu ntureba, urabizi ko uri umukobwa mwiza hano utabura umugabo. Yo uzumirwa. Abo wita babi bose bafite igikundiro ku Mana bazarongoga. Ureba we, ujye wibaza icyo wazize kugeza igihe uzamenya ko impinduka ziva ku mavi. Ubu urabizi neza ko utabura akazi ukurikije umuryango uvukamo. Ushobora kwandika jeroneri, inkweto zigahengama. Umuntu utaragira amanota menshi mu ishuri yapfukamye akagira igikundiro ku Mana, Imana ikamusubiza itaragusubiza. Ibintu iby'abanyamasengesho bizarangira neza. Niba ari umuntu ukwiye kubahwa ni umunyamasengesho, kuko aratungurana, aratungurana. Ushobora gusanga uyu munsi bitagenda, ejo bikaba bigenda neza cyane. Nariho ndavuga inyungu 10 ziva mu gusenga. Hanyuma Yesu yari umunyamasengesho. Ntangira nababwiye ngo gusenga ntibabivuga, gusenga barabikora, gusenga barabikora. Urabona mu rusengero abantu bakunda agatuti. Hano abantu barahagwanira, barahakunda kubera ko nyine bituma umuntu wese agaragara. Ariko abanyamasengesho ni abantu batagaragara, kandi nibo babeshejeho isi. Ndibuka rimwe narindi ahantu Nyamagabe cyangwa Rusizi, sinibuka, turimo gusenga ahantu, umukecuru numva aravuze, aravuga ngo: "Dusenge, Imana inyeretse impanuka y'indege muri Malaysia." Ndavuga ivangirwa ribaho. Umukecuru ntaragenda mu ndege, ntaragera i Kigali, usibye kuyibona ica mu kirere, na Malaysia ntazi aho iba. Aravuga ngo dusengere impanuka y'indege muri Malaysia. Turasenga nyine, ariko numva bitamfasheho cyane, ndataha. Nimugoroba ndebye mu makuru, umunyamakuru aravuga ngo habaye impanuka muri Malaysia. Iyo mpanuka, ikintu gitangaje, comment y'umunyamakuru yaravuze ngo igitangaje ni ukuntu impanuka y'indege yari ikomeye, ariko hakaba hapfuyemo umuntu umwe, 70 bose bakarokoka. Amasengesho y'umukecuru Nyamagabe ashobora kuzana impinduka muri Malaysia n'i Kigali atahazi. Ubundi kugira ngo tunywe amazi, haba amatiyo azana amazi mu butaka, impombo, hakabaho n'amarobine tuvomaho. Buriya igifite agaciro ni ikihe? Desire iyo ahagaze hano abwiriza ni robine gusa. Abaririmbyi baririmba hano ni amarobine tuvomaho, ariko hari amatiyo atazigera agaragara. Ayo matiyo niyo atugezaho amazi. Mu ndebere rero nk'amatiyo yigaragambije akavuga ati: "Ariko aho twabereye mu butaka ntawe uduha icubahiro, ntawe utureba, ariko turashaka kujya hejuru." Uwo munsi twanywa amazi. Gusenga ni umurimo ntawe uzakubwira ngo wakoze, ariko Imana usenga irabizi ko urimo gukora, ari wowe ubeshejeho itorero, ubeshejeho igihugu. Impamvu hataba impanuka nyinshi mu muhanda, yego dufite polisi ikora neza pe, iragerageza ku rwego mpuzamahanga, ariko hari abarera barara bamanitse amaboko batagira imodoka, basengera imihanda ngo itungane, impanuka zigabanuke. Hari abantu atakindi bashinzwe, barara basenga kugira ngo abantu ubugome bubavemo, igihugu kimere neza, bigafatanya n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu dufite. Yego, ariko hari abera basenga. Dukwiye gukora icyo dushinzwe gukora mu gusenga. Itorero nico ryabereyeho, ribereyeho gusenga. Yesu yasenga kubera impamvu ebyiri. Ntaravuga izo mpamvu ebyiri, ndagira ngo mbanze mbabwire ko Yesu yaravutse, yego, abaho imyaka 30, atangira umurimo, ariko umunsi yari agiye kubatizwa, umunsi yabatizwa, nibwo Imana yamumuritse ku mugaragaro. Ijwi ryavugiye mu ijuru. Murabizi ko Umwuka yamujeho ku bitugu afite ishusho y'inuma. Hanyuma ijwi rivugira mu ijuru, yavuga ngo: "Uyu ni we mwana wanjye nkunda nkamwishimira, nimumukurikire." Imana imumurika ku mugaragaro, ahita ajya gusenga iminsi 40. Mu minsi 40 bamuhaye calendrier azakoreraho mu myaka 3. Yesu yasenga hagati y'amasaha 3 n'4 buri mu rukerera. Yasenga kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere, yajyaga gusinyisha, kuvivuza niba ibyo yakoze ubushize byari ubushake bw'Imana. Ushobora kuvunika udakora ubushake bw'Imana, ushobora gukora imirimo myinshi. Marita yaravunitse yakira Yesu, Mariya we yicara ku birenge. Hanyuma igihe Marita yamuzaho yarakaye, yenda amasaha agiye, Yesu yaramubwiye ngo: "Marita, Marita, wivunye, wigoye, waruhijwe n'ubusa." Uyu we yahisemo umugabane atazakwa. Mwibuke ko Yesu yari hafi kubambwa. Hari igihe tuvunika tugafata ibintu byose. Ntabwo waremewe gukora ibintu byose, waremewe gukora iby'ingenzi mu bwami bw'Imana, waremewe gukora ibikwiriye mu bwami bw'Imana. Hari igihe tuvunika tugakora byinshi, byose tutashobora kubirangiza, tugahorana agahinda gakabije, tugahora twanduranya: ntibigenda, ntibanyitaho, ntibambona, kuko batazi ko mvunika. Ese ibyo ukora nibyo bikwiriye mu bwami bw'Imana? Yego, ibyo ukora ni byiza, ariko nanone ukwiye kubikora wabisengeye. Yesu yajyaga kurebesha niba yakoze ubushake bw'Imana. Icya kabiri, yajyaga gusenga kugira ngo yambare imbaraga azakoresha bukeye. Hari igihe akenshi dutanga siyansi, tugatanga amahame. Aba counselor bize psychologie clinique bisanzwe ni abantu bazi kukubwira amahame ukuntu wakubaka urugo, kandi abenshi baratandukanye. Ni abantu bakubwira amahame meza, akakubwira ukuntu itaba ari ribi, yagera hirya agahita afima, kandi yakubwiye ukuntu itabi ritera igituntu. Bene da, ibi tuvuga ntabwo ari amahame, ni imbaraga zikiza, ni imbaraga zikiza. Si igipindi dutera abantu ngo bamare kabiri. Ibi bintu birimo imbaraga zikiza. Ubigize ubuzima, ubuzima bwawe bwahinduka. Uzabona umusaruro uva mu gusenga igihe cyose. Natangajwe n'ukuntu kariya karere iyo gakonje kaba munsi ya 0, iyo hashushe harenza dogere 50. Yesu nta joro na rimwe yigeze asiba gusenga. Yesu ntiyabivugaga, yarabikoraga. N'igihe yigisha abigishwa gusenga, yari gusenga. Hajya wowe imbaraga ukoresha uzikurahe? Imbaraga ukoresha uzikurahe? Mundebere nka tanka hano hacometseho ibintu byinshi, harimo abana, hari akazi, hari. Hanyuma aho winjirizaho ntuhafitiye umwanya, kwinjiza no gusoma ijambo ry'Imana, gusenga, ubusabane n'Imana, ntubifitiye umwanya. Kandi ibikonsoma hano byo ntibigabanuka. Uzagumya wera imbuto, uzagumya ujere urugo rwawe, uzagumya ukore bya bindi byose. None abize comptabilité, iyo umuntu asohora ibiruta ibyo yinjiza, aba abikurahe? Audit ije yayikira. Usohora ibiruta ibyo winjiza, uba wiba. None abana ubaha imbaraga ukuye, urugo rwawe urwubakirahe? Mu bwenge cyangwa ku mahame y'ubwami bw'Imana, ko nabwo bwubakwa mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri? Iyo uririmba, iyo ubwiriza, utanga ibyo ukuye, utanga ubugingo wakuye ku Mana mu gusenga. Cyangwa se utanga amahame gusa? Reka nkubwire inkuru itanejeje: ibitaragukijije nta wundi muntu byakiza. Impamvu ibyo tuvuga ibyinshi bidahindura abo tubibwira ni uko natwe bitaduhinduye. Turamutse dutanze ibikwiriye mu bwami bw'Imana, abantu bahinduka, kuko natwe twarahindutse. Ibyo dutanga ni ubuzima. Yesu ntiyatanga théorie, yatanga ubuzima. Yohana 10 umurongo wa 10 haravuga ngo: "Satani azanywa no kwiba, kwica no kurimbura, ariko we atanga ubugingo kandi bwinshi."